Yes, mbanje kubasoza abakozi ba Pilot Rwanda aho muherereye mu nshe zitandukanye z'isi yose, nkomeza kubifuriza amahoro n'imigisha mu byo mukora byose nk'uko maze kwimenyera. Ni Pilot Rwanda ikomeza kugenda kugeza amakuru menshi abagiye atandukanye, amakuru aba yibanda ku myidagaduro. Ndagushuhuje aho uherereye hose, yaba uri mu gihugu cy'u Rwanda, abari mu bihugu bitandukanye, ibwota amasimbi i Burayi ndetse na Australia, mwese ndabifuriza amahoro n'imigisha mu byo mukora byose. Tugiye kugaruka ku nkuru yacu uyu munsi. Ubu turi kuri top 10 y'amakupure agezweho ari kwica bigacika mu gihugu cy'u Rwanda, ndetse hakaba harimo anayitegura gukora ubukwe. Aya makupure tugiye kwagezaho n'ay'ibyamamare, urasangamo ayo wari usanzwe uzi ndetse n'ayagutunguye, bitewe n'uko bamwe mu babikora abantu benshi babibona ariko ntibasobanukirwe ikibyihishe inyuma. Tugiye kwagezaho rero amakupure agezweho 10 hano mu gihugu cy'u Rwanda, mu myidagaduro ndetse no mu bastari bose hano mu gihugu cy'u Rwanda, yaba abahanzi, abakinnyi ndetse n'abandi bose bari mu gisata cy'imyidagaduro. Turabakugezaho abamisi ndetse n'abandi benshi batandukanye. Aya makupure agezweho niyo tugiye kugezaho, 5 kuri 5. Tutabatindiye rero, reka dutangirire kuri kupure ya 10 tugiye kukugezaho. Kupure ya 10 rero wakwibaza uti ni iyihe? Niyo wita Hitimana Olivier cyangwa uzwi nka Dekati Babalao, dore ko ariryo zina rizwi cyane mu itangazamakuru cyangwa kuri social media zitandukanye, cyangwa Dekati Vivo 250 ariko usanzwe yitwa Hitimana Olivier ndetse na Yolo de Queen. Nawe ni umukobwa umaze kuba ikimenywa bose ku mbuga nkoranyambaga mu gihugu cy'u Rwanda, ariko nanone biturutse ku mukunzi we ari we Dekati Babalao aramupostinga. Abamukurikira kenshi barabizi neza ko bigoye kuhashira icyumweru atamupostinze inshuro zigera kuri 3 cyangwa 2 amubwira utugambo twiza tw'urukundo, ndetse binerekana ko ari we mukobwa mwiza hano mu gihugu cy'u Rwanda. Nta gushidikanya rero aba barakundana, abagiye babikurikiranya babonye ko ari ugukundana atari ukumwamamaza, dore ko aho byahereye ababikurikiranye babonye ko hagati y'aba bombi, haba Dekati Babalao yaba Dekati cyangwa Yolo de Queen, harimo urukundo rukomeye kandi rwiza hagati y'aba bombi uko ari babiri, dore ko bose bamaze kuba abastari hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ku mwanya wa 9 turahasanga uwitwa Shafi ndetse na Shadibu cyangwa Mbabazi Shadia. Aba nabo hari abaratungurwa kuri uru rukundo rw'uwitwa Shafi. Ngira ngo muramuzi, ni umunyarwanda w'umuhanzi ubarizwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ndetse akaba yarabarizwaga muri label y'umuhanzi bita The Ben, ariko ubu ngubu akaba atakibarizwamo. Uyu musore rero abamukurikira ndetse bakaba bakurikirana Shadibu barabizi neza ko hagati y'aba bombi harimo urukundo rutavangiye. Uyu Mbabazi Shadia ni umubyeyi w'abana babiri ndetse bakuru, yabyaranye na Medi Sare, ariko uko agenda agaragaza imbamutima ze z'urukundo nyuma y'uko hagiye havugwa inkundo zitandukanye, harimo izuwitwa Diamond Platnumz ndetse n'abandi bastari benshi batandukanye. Ariko igihe hari abagiye babikurikirana n'uko Shadibu akundana na Shafi, ndetse Shadibu akaba agerageza kugenda apostinga ibintu byinshi byerekana ko akunda uwitwa Shafi, nk'aho yigeze kubaza abantu ngo bamaze ibibazo. Umwe akamubaza ngo ufana uwuhe muhanzi, yaranditse ngo umuhanzi wa mbere mfana ni Shafi, uwa kabiri ni Shafi, uwa gatatu ni Shafi, abona gukurikiza habane, ndetse n'ibindi byinshi bigenda bigaragaza urukundo Shadibu akunda Shafi. Na Shafi abagiye bakurikirana ibyo agiye postinga kuva kera bazi neza ko akunda uwitwa Shadibu. Rero abangaba uko ari babiri ibitima yamaze guhura, ubu ngubu bari mu munyenga w'urukundo. Ku mwanya wa 8 turahasanga uwitwa Fireman cyangwa Francis, dore ko ari umusore umaze kumenyerwa hano mu gihugu cy'u Rwanda, ndetse akaba ari imijyana ya hip hop, akaba azwi ndetse mu minsi yashize akaba yari yaragiye Iwawa afunzwe, niko twabyita, yaragiye mu kigo ngororamuco kubera gukoresha ibiyobyabwenge, ariko akaba yaragarutse bikaba bigaragara ko ubu rwose asigaye afite n'umukunzi. Uwo mukunzi rero nta wundi, yitwa Kabera Charlotte. Ndetse uwitwa Fireman cyangwa Francis yateye ivi, ndetse akaba agaragaza ko yiteguye gukora ubukwe na Kabera Charlotte umukunzi we. Bakaba bakunda kurangwa no kujya ku ma live yaba kuri Instagram ya Kabera Charlotte, berekana urukundo aba bombi bakundana. Murumva ko ari byo kwishimirwa kuri uru rukundo rw'uyu muhanzi n'uyu mwari witwa Kabera Charlotte. Reka dukomeze ku mwanya wa 7 turahasanga Ivry cyangwa Rugamba Yves. Uyu nguyu nawe ni umuhanzi uririmba indirimbo
indirimbo z'urukundo dore ko arizo amaze kumenyerwa hano mu gihugu cy'u Rwanda, ndetse akaba ari mu basore bakunzwe cyane cyane bitewe n'indirimbo aririmba. Ariko nanone uyu musore akaba afite umukunzi witwa Uwase Vanessa. Uyu Uwase Vanessa nagari Uwase Laisa Vanessa, nkuko hari abahita bagira ngo ni Uwase Vanessa Laisa. Uwo nguwo we turaza kumubabwiraho neza. Uyu Uwase Vanessa azwi ku izina rya El Vanilla Uwase Vanilla, ubwo ni izina riva kuri Vanessa, ariko iyi El ashyira kuri Instagram isobanura rugamba. Bari mu rukundo rero ruzira umwanzi, urukundo ndetse ruryoshye cyane, dore ko ubu nabo bari mu munyenga w'urukundo rwiza cyane. Ku mwanya wa gatandatu turahasanga uwitwa Putine Kabaru. Uyu ni umuzayirwa, ni umukongomani, ni umukungu, ni umukire, afite amafaranga menshi, afite ibirombe, ndetse akaba afite ubucuruzi akorera mu bihugu bitatu, harimo Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, harimo igihugu cy'u Rwanda ndetse na Tanzania. Uyu nguyu rero akundana n'uwitwa Her Majesty Uwase Vanessa Laisa. Uyu Uwase Vanessa Laisa uko mubizi abaheruka kumva makuru tubagezaho yendaga kwiyahura ubwo Putine Kabaru yamwangaga, ariko bakaba bariyunze, bakaba bari mu rukundo ruzira umwanzi. Ubu rero bari mu buryohe bw'urukundo rwiza cyane. Ku mwanya wa gatanu turahasanga umunyezamu Rwabugiri Umari, ndetse n'umukunze muvunyi Umutoni Tania. Naba bari mu bagiye bakomeza kubica bigacika ku mbuga nkoranyambaga bitewe n'amafoto ndetse n'urukundo bagenda berekana ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye za hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ariko bakaba babishyira cyane cyane ku mbuga zabo, ariko n'ibitangazamakuru ntibisiba kugenda bibandikaho umunsi ku munsi. Ku mwanya wa kane turahasanga urukundo rwamenyekanye mu minsi yashize, ariko rukaba ruko meje kubica bigacika mu gihugu cy'u Rwanda, rwa The Ben cyangwa Mugisha Benjamin ndetse na Uwicyeza Pamela. Miss Uwicyeza Pamela ni umukobwa wahataniye ikamba rya Miss Rwanda 2019, ariko birangira atari twaye, ariko avamo ari umukobwa ukunzwe ndetse unazwi cyane muri iryo rushanwa, dore ko yarahanganye na bamwisereza Josiane ndetse n'abandi bakobwa benshi bakomeye cyane. Iri kamba ry'umwaka 2019 rya Miss Rwanda rikaba ryaregukanywe na Miss ni mwiza Megan waruhanganye n'abatari bake. Uyu mwari rero ubu ngubu akaba ari mu rukundo na The Ben cyangwa Mugisha Benjamin, ndetse bakaba bakunda gusohokana, dore ko The Ben ubu ngubu ari kubarizwa mu gihugu cy'u Rwanda. Ku mwanya wa gatatu turahasanga couple itari butungura abantu benshi, ni couple isa nk'ahizwi cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda. Abantu benshi barayizi, barayikurikira, ndetse igaragara cyane mu bitangazamakuru ndetse n'imbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Bagerageje kubashwanisha cyangwa kubatandukanya, haje ibihuha byinshi, ariko bakaba bakomeye mu rukundo. Uru rukundo rero ni urwa Kimenyi Yves ndetse na Uwase Muyango Claudina, ukunzwe kwitwa Kibaruma. Uru rukundo rero rukaba rwaragiye rumenyekana cyane ku bankoranyambaga, ariko nanone mu bitangazamakuru bitandukanye baramenyekanye, ndetse ubu ngubu bakaba bari kwamamariza Tekino bafatanyije na The Ben, bafatanyije na Shadibu, bafatanyije n'umunyamakuru ya Kinzeyimana ukorera RBA. Aba rero bakaba bari muri couple za mbere hano mu gihugu cy'u Rwanda zikomeza kugenda zibica bigacika, ndetse abantu benshi bakaba biteguye ubukwe bw'aba bombi ukari babiri. Ku mwanya wa kabiri turahasanga umustari akabazwi cyane ndetse akabakomeye mu rwego rwa Afrika y'Iburasirazuba, ni Meddy Ngabo Medal. Ni umuhanzi ukomeye cyane, twafata umwe mu bahanzi ba mbere hano mu gihugu cy'u Rwanda. Akaba afite umukunzi rero witwa Mimi Ali, ni umukobwa ukomoka mu gihugu cya Ethiopia. Ethiopia turabizi ko iri mu bihugu bifite abakobwa beza. Uyu mwari barakundanye, bamaranye iminsi rwose bakundana, bagaragazanya urukundo. Umunyenga w'urukundo ukomeje kubaryohera, ariko nanone abantu benshi bakaba bitegura ubukwe muri uyu mwaka. Tukaba dutegereje kureba ese koko Meddy azambika impeta uyu mwari w'umukobwa ukomoka mu gihugu cya Ethiopia. Bakomeje kugaragaza urukundo ruryoshye. Uyu Mimi Ali na Ngabo Medal bakaba bari muri couple ziryoshye cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ku mwanya wa mbere na watungurwa, hari urukundo, hari ubukwe vuba, hambitswe impeta n'umukobwa w'abanyarwanda, umukobwa ukunzwe cyane, umukobwa wakunzwe kurusha abakobwa bose babayeho mu gihugu cy'u Rwanda, ndetse akagaragarizwa urukundo rudasanzwe. Uwo mukobwa na wundi ni Mwiseneza Josiane. Iyo uvuze Mwiseneza Josiane, abanyarwanda benshi bahita bumva ubustari, ndetse akaba ari umukobwa wavuye hasi ariko akagera
kure hashoboka agakundwa agashyigikirwa bitewe naho yavuye ubwo yamarizaga irushanwa rya Miss Rwanda nyuma yo gusekwa akijyamo ariko bikaza kurangira bose ubwo bamusaba selfie cyangwa abamwifotorezaho mwise neza Josiane rero mu minsi yashize yambitswe impeta yatere wifi n'umukunzi we tuyishimire Christian aho bari mu rukundo rwiza cyane kandi ruryoshye ndetse bakabitegura ubukwe imyiteguro ikabigeze kure kandi mwisereza Josiane akaba yaratangaje ko uyu mwaka uzarangira ubukwe bwabo bwarabaye tugeze mu kwa 10 rero amezi ni 2 arenga igihe kitari kinini iminsi runaka ubundi tugataha ubukwe bwa mwisereza Josiane ndetse akaba yaratangaje ko ubukwe buzaca ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye cyane cyane kuri YouTube channel ya mwisereza Josiane yitwa mwisereza Josiane official ngira ngo murabyumva neza izi ni couple zikomeje kugenda zibisha bigacika mu gihugu cy'u Rwanda niba hari izindu zizaba zigenda zibisha bigacika ibi ni ibitekerezo byanjye ku giti cyanjye bite nibyo mbona kumbwa nkora nyambaga rese no kuba star benshi batandukanye niba nawe ufite gitekerezo cyuko watondeka watanga urutonde rwawe hasi muri comment section down below ndetse ugakomeza kubana natwe ukara subscribe like na share ubundi bintu byose bikajya bikomeza kuba uburyohe ni pilot rwanda ngibisazwe komeza bane natwe 5 kuri 5 ibintu bikomeze kuba uburyohe kuri pilot rwanda makuru yo nakagaruka mukanya ndagaruka mbagezaho ibyegeranyo ndetse n'amakuru meza aryoshye komeza bane natwe rero stay tuned. Peace up.